urakaza neza hano ikuzimu aho ugiye gucirwa urubanza rw'ibyo wakoze tutagutumirika guhanisha ndetse waba warakoze ibyo twagutumirika guhesha amahirwe yo kudahanwa mbere ya byose witondera amagambo ugiye kuvugira hano utibeshye ugashyiramo ibitutsi ugahanwa mbere y'uko urubanza rutangira urashinjwa byinshi mu byo wakoze tutagutumye harimo no gushimisha ikiremwa muntu kandi ntabyo twagutumye mbere ya byose ubundi amazina yawe ni ayahe Yanga there today gerageza mu byivugo reka gushyiramo ibikabyo kuko urebye nabi nabyo byaguhanisha kubera agasuzuguro Chichikaho, Yanga hani kuzimu na mechino tudira Ahabu tumgiruri tegwe tukubazibazo dushao kubaza Tumane tukua guhane changa tukua kubabarira Nanyi na aje kubabaza, muni tegwe mbahe? Udu hudu hivichi, chichika tumanze tukubaze Nore sukuchu ilu wagumu tukumuse bja wamu uragichi Mkoga wara muhanze ni ijihanga nuku mureba kufa kuzuru kujira kukatafari Nuje ajiza kukomeza guseba nyana Agari wa mwimutu kwa hivitu kutumye kuisi Uravuze ngu nore siria tai na agari ye niyoba mkoreye Bara muwaze shaho uria ni mnichi mnichi waga no chiri hali yedere Utanje kubesha Rusoferi kuko nore situramuzi nungana mngiza nago ya kuhinduza ya tubuno sutwe rafite tubuno tengu twayakuze urakomeza gutukana hani kuzimu turaguhana urubanza rutararangira Knowless yahoze ari mwiza turamuzi ndetse nabo yigeze yihinda yari afite agasura kameze nka kawa musobanuzi witwa pipi uwo pipi ntawe tuzi nta muntu numwe twohereje ku isi witwa pipi ese kukomeje kumutuka cyane we yabasota afite igisura sha gikanga yacu kuri myobo ya muviringo uri murasebanya hano kandi hani kuzimu ntabwo dusebanya iyo uri gucibwa urubanza na Rusoferi wawe ceceka urakomeza kubigira buraguse ku busa ndaguhereza umumara yikushinzwe guhana akumanire dore ko wana Wa mugabo mukara akubita igipfunsi my friends ni nganje banyobeyemo uwanyobeyeho nakubwiye gabanya igikabyo nacuri cyo wowe wowe uri gice Yanga there today nubwo witwa ko wageze ku isuga shimisha abantu ukabasobanurira filme neza niyo mpamvu nirirwa mbwira ba pipi bose nibave mu gusobanura n'impano umuntu arabivukana Ariko iki cyarasaze ubwo uri mu biki Ndasetse iyo nseko ntabwo yemewe hani kuzimu Hari igihe nseka nk'abakire nimukikange Ugeze mu isi wagendanaga na bande Nimirimbanye Wibeshya kuko aho wajyaga hose nabaga nkureba kuko twajyaga duhurira no mu byo wagiye kugura capati aragenda shaho uyu mugabo eh narumwe niba ari amaguru niba ari iki eh umuntu aratarasa n'imbata umuraka kanyu umureba hani nyamirambo wazamuka kukivugiza ukamusanga yo wagaruka sanga yagarutse arimo aratoragura ni nkoko wundi Yanga urakomeza gutukana hano turaguhana so kuba tukambarase byubahira cicika nakubwiye kandi urakomeza guseka ubusa turaguhana Yanseka nk'abakene mukanyigane muracyakeneye mwebwe. Biragaragara ko ukomeje kudusuzugura ibikubaho byirengere. Elite Home Entertainment Vantage. Urakomeza kwivugishwa ibyo ngezaho ngaho turagukubita. Bantu bakunarize kabisa. Amashuri yawe ntacyo tumariye hano ikuzimu. Ubundi niki kizima wakuye ku isi. Nuko uzajya ntanga ituro ry'ishimwe buri cyumweru. Cicika aho ngaho hari iby'amaturo ntabwo tubyemera. Haleluya. Reka nceceke mbe nkwihoreye niwumva agasuzuguro gashize imbere dukomeze urubanza. Kandi kumenya ko ndi umuhanga mfite ijwi ndavuga bagaceceka. Cicika ari wowe cyangwa tuguhane bikurenge. Ayo buri uko mvuze abantu bacecetse menya ko nabashyize mu mwagiye ho tayari. Ubu wabareba. Urimo urateza ibibazo hano ikuzimu abantu bose bishwe n'urusaku rwawe. Harimo abishwe n'umukamuro. Abanyamagambo ngiye kuba nisohokeye ni wumva agasuzuguro gashize umbwire ngaruka yicwe n'uburoro ko utasohotse urongera urantutse ntabwo ngo ntutse ngurasa ibyubahiro banza umbwire ugeze ku isonko inzoga zingahe ni twinshi cyane ntabwo nazisubiramo nyine mbwira zingana gute nyinshi cyane ibyo uri kunsobanura si ibyo nari ngusabye ese ubu ntiwabuze icyo ubusobanuro buvuze mu kiganda byita ubuki ubunyonyoko nako ni ubusobanuro ubusobanuro wabwita ubunyonyoko igisobanuro ngo ni iki inyonyoko nguki naje kubaha icyo kintu nangu uri gutukana mu kiganda naje kukibaha Cicikaho urimo uravuga amafuti ukongera ukayasubiramo ubwo nshatse kubasubiramo kumenyera ngo mumenye ko nasomye kandi wa mugabo ugira amagambo usiko na computer nyirusha kuva rero ugira amagambo angana gutyo tugiye kugushyira muri minota minota bene wanyu ntukomeza gutuka Rusoferi wawe turagusubiza ku isi wongera usubire muri Nyamirambo Nyamirambo yasigaye inyuma iyo ugeze Nyamirambo ugasanga umusaza yibereye ku gakango wapi bama yakabona n'abake n'abantu b'inshyitsi baje twicaye ku gasima aracyari ku gakawa abandi baratera imbere Bia bigomba kuba igihe simba be. Kuki aba marayika b'umwijima bari banze ko winjira hano ikuzimu wari wakoze iki? Yabanyoye urumogi. California ni ugenda ukumva ngo yahamva imvura umva imvura muri Rusoferi Nyamirambo. Umva imvura umva imvura. Kumba ari urumogi. Ndo niki gikwiye. Yanga cicika wiza n'urumogi hano ikuzimu. Ka uve mu rutirigo. Wakomeje kudusuzugura turakwihorera aho bigeze amanuka ari hasi bagukubita inyundo 5000. Ntabwo uzongera gusuzugura Rusoferi wawe. Nimukarwane.